Amakuru y'urupfu rw'uyu mukozi wakoraga mu rugo rwa Safari ruherereye mu mudugudu wa Nyarurembo mu kagari ka Rwamara mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu tariki 9 z'ukwa kane 2022. Ubwo twageraga muri uyu mudugudu bamwe mu baturage bari batabaye harimo n'abamanuye umurambo wa nyakwigendera muri supanete bashimangiye iby'urupfu rwa nyakwigendera aho bagize bati amakuru y'uyu mwana namenye saa 3 nari maze kwitegura ngiye gusenga numva umuturanyi wanjye arampamagaye sinabyumva nyuma maze kwambara nibwo namuhamagaye arambwira ati umukozi wanjye yiyahuye nayo makuru namenye nanjye ubwo gusenga bebera apfuye ndimo nazamukaga nsanga hari abana bahari umukobwa n'umwana we n'umumama nawe mama Grace utuye hano hirya ubwo nibwo twagumya gufata abana kugira ngo hatagira umuntu ujya kumukoraho nta kintu twamenye ariko guhora nk'umuturanyi umwana yari umwana mwiza rwose icyo nari muziho nuko ari umwana witonda yakundaga kuvuza radiyo akanisohora no hanze mu nzu ko ntuye hano nabatuye haraguru nta kintu umwana nari muziho nta kintu rwose wamubonye aho yari yiyahuriye waduyashushanyirize nayo ko wasanze ameze oya kuko ntabwo twagomba kujyayo kandi ribi hari niyo agomba kugenda iherekane irebe uko ibintu bimeze umuntu ugiye bajyamara ngo tuze kuzana umuntu aho yiyahuriye turinjira turagenda turamumanura yiyahuje supanete turamumanura turamuzana tumushyira muri ka gatanda tumugeza mu modoka imodoka ihita imujyana ariko twebwe baduhamaga kugira ngo tuze turebe ntabwo twamenye hajyamo ntabwo twamubonye twasanze yitendetse kuri supanete kuko twagombye kumuzamura dushyira hejuru umwe araca hejuru abandi turamufata njyewe naba nkunze kuba ndi mu rugo mba nagiye mu kazi mbimenye none aha saa yine kuko ni umuturanyi ni umwana wo mu baturanyi wakoraga mu rugo rw'abaturanyi ariko uko numvishe ngo yapfuye mu gitondo mu masanga mbese mpageze nsanga ibyo yahageze na polisi bari gukora ibyayo bari gukora akazi kabo ubwo nibyo nabonye gusa nta kindi nabonye twifuje kumenya amakuru yimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera n'isaha baba bamenyeye ko yavuye kuri iyi si ya Rurema tuvugana na Safari nyiri uru rugo ndetse akaba ari nawe wari shebuja araruca ararumira yirinda kugira icyo adutangariza ubundi ajya kuri telefone afumya amarigendera ibi byatumye abaturage bavuga ko hakagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera ngo kuko ukuntu bari bazi uyu mwana adashobora gufata icyemezo cyo kwiyahura nk'iki gushaka guperereza kugira ngo tumenye icyo umwana yazize niba se yiyahuye koko cyangwa se abagizi ba nabi bamushyizemo uwo mugozi amakuru y'uko yapfuye mwamenye isangahe mu saa 3 ntacyo nakeka kubera ko yari umwana mwiza umwana witonda sinamubonaga kwa kundi wenda barya ibiyobyabwenge nta bintu nabonaga afite kuko n'umwana nabonaga rwose witonda icyo nakubwiye bwa mbere ni uko umwana yakundaga kuvuza radiyo n'ejo ubundi igihe turi kwibuka bwa mbere turi gutangira icyunamo radiyo mu rugo abana barayijimije twumviye nyine bya biganiro baba bari kuvuga bari gukira kuri radiyo kuri televiziyo n'indirimbo z'icyunamo yari umwana mwiza mbese njyewe uko mbyumva uyu mwana yari umwana ngo wari umwana yitondaga nta gakungu yagiraga yari umwana nyine wo mu rugo ukora ahantu utuje ntabwo twe twamenye ikiri inyuma y'ibi ngibi keretse ubwo polisi na ribu nibo bagomba gukomeza iperereza ryabo ku murongo wa telefone twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Rwamara dusanga telefone ye itari ku murongo numero composé n'est pas accessible en ce moment Veuillez rappeler ultérieurement. The telephone number you've dialed is not available. Please try again later. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigarama umubyeyi nawe tumuhamagaye ntiyitaba telefone yacu ngendanwa ndetse n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ibyatumye tuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha ribu Murangira Thierry abinyujije mu butumwa bugufi yagize ati yitwa Nzabandura Tuje n'imyaka 19 asanzwe umugozi mu nzu bikekwa ko yiyahuye umurambo woherejwe mu Rwanda Forensic Laboratory kugira ngo ukorerwe isuzuma rigamije kumenya intandaro y'urupfu rwe
amakuru mashya tuzamenya ku rupfu rwa nyakwigendera ubwo urwego rw'ubugenzacyaha ribu cyangwa se ubuyobozi bwite bwa leta buragira icyo butangaza tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya chata BTN TV mu murenge wa Kigarama mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.